Utuvana mu bwiza utujyana mu bundi, Yesu we, aho utugejeje ni heza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, bene data b'Inyarubuye. Haleluya, bene data tugize groupe Abarinzi. Amen. Haleluya. Amen. Imana kuri uyu munsi turayishimira, ni ukuri turayishimira ko yabanye natwe, turayishimira Imana ko yaturinze, turayishimira ibyo yavuze yashohoje, turayishimira ibyo twabonye ikora tutabizi. Imana turagushimiye, haleluya. Amen. Turayishimiye Imana, tuyiramburiye amaboko. Shima Imana muri uyu mugoroba mwiza, nejejwe namwe abagize groupe Nayote. Loyizi yajyaga ambwira ko mubana kandi muri abantu beza mumukunda, ariko kubw'igikomere cy'amateka iyi si yasize abantu, najyaga numva nta muntu wadukunda, nta muntu watugirira umutima mwiza, avuga ati: "Aba bantu nagera mu rugo rwabo nkabasura tukaganira," nkumva ibyo ari byo byose, ahari ibyo abantu batekereza, ibyo abantu nkunda kumva bavuga, imikorere mibi y'abantu nkunda kubona batwapurikaho, nkabona byanze bikunze n'abantu bayitubonaho. Kubw'ibyo rero nkabona nta muntu wagera mu rugo rwacu ngo aze adukunze. Haleluya. Ariko nshimiye Imana yo mu ijuru yabanye namwe, ibana na murumuna wanjye mama Samantha, imurindira Nyarubuye, imuzana mama Flora, barakundana. Yajyaga ambwira ati: "Mfite inshuti nziza mama Flora," akambwira ati: "Mfite n'indi nshuti perezidante," nubwo ataje, Imana imuhe n'umugisha. Haleluya. Namwe abantu baje mbasabiye umugisha kandi ndabashimiye cyane rwose byimazeyo, mbikuye ku mutima. Mbashimiye uburyo mwabaye inshuti za mama Samantha, mbashimiye ukuntu mwamudukundiye aho tutari turi, mbashimiye ukuntu mwagiye mumugaburira tutakabaye hamwe, ngo avuge ati: "Ndaburaye tumufungurire." Mbese sinabona ukuntu mbivuga, ariko uyu munsi ubaye umunsi w'akaburankomyi Uwiteka yari yateguye, aravuga ati: "Uyu munsi ntabwo ugomba gusiba," yagira ngo nanjye mbabone. Amen. Najyaga nkukunda ntakuzi mama Flo, najyaga nkukunda ntakuzi wa mupapa we, ntabwo nzi izina ryawe. Papa Flora. Najyaga nkukunda ntakuzi, kuko mama Samantha yajyaga ambwira ati: "Rero papa Flora na mama Flora ni abantu bafite couple nziza, banezerewe, bakundana, bafite urugo rwiza n'ubuzima bwiza n'imibereho myiza." Nkumva ndabakunze, nkumva ndabakunze, nkavuga nti: "Loyizi, uzambabarire unjyane Nyarubuye njye gusura mama Flora na papa Flora basura, ariko nzaza nubwo ntaraza, ariko nzaza." Nkajya mbimubwira, nkakunda groupe Nayote. Buriya abantu benshi, views nyinshi mukunda kubona muba mufite n'iyanjye ibirimo. Nkunda kureba kuri groupe Nayote, nkareba indirimbo baririmba, nkareba babyina, kuko murumuna wanjye mukunda cyane. Njya nkunda iyo ateze amaboko arimo abyinira Imana. Tujya turirimba ngo: "Amaboko yawe Mana ni maremare." Haleluya. Amen. Ajya akunda kuririmbira Imana iyo korasi, akayitegera amaboko, akavuga ngo amaboko y'Imana ni maremare, akavuga amaboko y'Imana araduhetse, akavuga ukuntu amaboko y'Imana tuzengurutse. Nanjye nabyumva nkavuga nti: "Amaboko y'Imana ni magari cyane." Amen. Amen. Ibyo bintu bijya binezeza rero mu mutima wanjye, nkavuga nubwo nzahura na groupe Nayote, tuzaririmbana ngo: "Amaboko y'Imana ni maremare we." Ntabwo muzataha tutayiririmba. Yiririmba. Uyu munsi rero ni uwanjye nama, kandi mama Samantha araza kuyitera, ahasigaye dutegere Imana amaboko. Ni ukuri. Amen. Amen. Turashimira Imana ko yabarinze natwe ikaturinda, turashimira Imana ko yarinze abagize groupe Abarinzi. Namwe tubasabiye umugisha, ngewe ku ruhande rwanjye mbasabiye umugisha ko Imana yabarinze, kandi ko ubwo twabiyambazaga ngo muzaze tubane, tukibabwira rwose mwarabyumvise kandi mwabikoze. Ndetse namwe mwa babyeyi mwe, mama Radu n'undi mubyeyi watashye nawe yarabyumvise, aravuga ati: "Ni iby'igiciro, tuzahaboneka." Uyu munsi rero ni mwiza cyane, unejeje umutima wanjye. Imana nibaha umugisha, Imana ibakomeze, ibagurire intambwe, ibakomereze amaboko, ibahe ibyo mwifuza byose. Mu kubaho kwanyu ntimukagire icyo mwifuza mufite Imana. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Amagambo yanjye yarayo, ariko n'ikindi gihe tuzabana. Imana ibahe umugisha, ariko iyo korasi ntimuyibagirwe, turayitera. Amen. Sinzi uko navuga, birandenze, birandenze, ibi birandenze, birenze uko nabivuga, birenze uko mubyumva mwebwe, yewe byandenze cyane. Haleluya. Amen. Nyarubuye, ba papa na ba mama bambereye abavandimwe. Ikinejeje kuruta n'abana bageze ikirenge mu cya hasi, n'abuzukuru turenze wa mwuzukuru wa Nayote. Ni ukuri birandenze, sinzi uko nabivuga, sinzi uko mubyumva, ko nkuko nanjye mbyumva, sinzi niba tubyumva kimwe. Haleluya. Amen. Byandenze cyane. 2006 nibwo twari duhari na mukecuru. Buriya Horebu turahazi. Amina. Hariya muri iriya minyura yose ya Rwantanga burya turahazi. Harya muri rya nsina turahazi. Harya hose turahazi. Buriya hari ahantu, hari n'umunsi umwe twari tugiye kuhafatirwa turi mu masengesho, haba umukwabo mu gihe cya Alfred, ntabwo mukizi. Hari igihe Alfred yigeze habaye ikibazo kuri we. Amina. Haleluya. Muracyari bato, ndagira ngo mbasabe iyi nkoni mwafashe ntimukayishyire hasi, ko muracyafite imbaraga zo kurwanya. Imbere hari ibikomeye, ntabwo uru ntimurarugeramo, murarutangiye. Hari igihe bizaba bikomeye mu rugamba rwanyu, ntimugacogore. Mwami Imana abagirire neza. Amina. Haleluya. Nyarubuye narabakunze, Nyarubuye barankunda, baransura. Bariya bakanyenyeri bageze hano iwacu, baje kudusura, baraje, baje ari batatu, baradusuye hariya ku itorero Nyamugari. Icyo gihe nari ngisengera muri ADEPR, ariko Imana yatugiriye neza. Amina. Haleluya. Haleluya. Imana ni nziza. Muri ibi yaravuze ngo utagushima ninde? Ntabwo utashima Imana. Ntaravuga byinshi, reka dusome ijambo ry'Imana ritoya, rirahurwa mu gihe gake. Yesaya 43, oya hano 43, turahera ku murongo wa 5. Ni uwunyine nsoma kugira ngo ntatinda cyane. Umurongo wa 5.